Iyo tuvuga Denmark, abenshi bahita batekereza ku gihugu gitekanye, gifite ubukungu buhamye, kandi koko kiri mu bihugu bya mbere buri wese yakwifuza kubamo, guturamo muri iki gihe. Nko mu mwaka wa 2022, ubukungu bwa Denmark bwari bufite GDP ya miliyari 401 z'amadolari. Umuturage umwe wa Denmark yari ku rwego rwo kuba yakwinjiza arenga 68 by'amadolari ku mwaka. Ariko se Denmark niko yahoze? Ese ni paradizo? Oya. Tugiye kurebera hamwe amateka ya Denmark. Muri iki kiganiro ndabereka uruhande rw'umwijima abantu batajya berekana rwagiye ruranga Denmark mu bihe byahise. Dark side zaranze Denmark ni nyinshi, ariko muzo turi bwibandeho hano harimo nk'itotezwa n'iyicarubozo ryagiye rikorerwa nk'abafite ubumuga baturukaga muri Greenland. Turebe imyitwarire y'abami ba mbere bayoboye Denmark. Abo ni abadanish bari aba pirates. Turebe iyicarubozo ryakorewe abakiri bato bahatirizwaga gufungura za mine hakoreshejwe intoki, abenshi muri bo bakaba barase n'ubuzima. Turi burebe n'imibereho y'abimukira muri Denmark ubu ngubu, uko bafatwa, uko ubuzima buhagaze muri iyi minsi. Reka duhere nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose. Muri icyo gihe Abadage bamaze gutsindwa intambara. Abanya-Denmark bafatanyije n'Abongereza bashyizeho gahunda yari iteye ubwoba. Bamwe mu bagororwa b'Abadage, abenshi bari biganjemo abasore bakiri bato ndetse n'abasaza, bahatijwe gushyirwa mu gisirikare ku gahato. Ntabwo byarangiriye aho. Bahatirizwaga gufungura za mine zabaga ziri muri territories zegereye inkombe ya Denmark. Uburyo byakorwagamo byaga biteje akaga cyane. Bagendaga bakuruza inda bafite utwuma two gushakisha ahaba hateze ibisasu muri uwo musenyi wari ku nkombe za Denmark. Bakoreshaga amaboko batambaye gloves zabigenewe. Benshi muri bo barahakomerekeye, abandi benshi barapfa. Iki ni kimwe mu bice bikomeye byerekana ko Denmark itahoze ari igihugu gifite umutekano kitarangwa n'ivangura nk'uko kimeze ubu ngubu. Aya mateka n'izi nkuru zitwibutsa abami ba mbere b'Abadanish bari aba pirates bayoboye Denmark mu bihe byahise, nko mu kinyejana cya 8. Muri iyi minsi Denmark ibarizwa mu bihugu bikomeye bya Scandinavia. Ibi rero bituma bamwe mu batuye Denmark bibagirwa inkomoko yabo. Mu by'ukuri abami ba mbere b'iki gihugu bakomokaga ku bitwa aba Vikings. Mwagiye mwumva inkuru zabo kenshi. Aba bana aba pirates babarwanye b'inkazi kuva mu kinyejana cya 8. Bazengurukaga inyanja barwana, basahura, biba, ndetse banakora ibikorwa byo kugurisha abacakara. Nyamara uko ibihugu by'i Burayi byakomeza gukomera, aba Vikings batangiye gutura no kwibera mu butegetsi busanzwe. Aho rero niho hagiye haturuka ibihugu nka Denmark, Norway ndetse na Iceland. Nubwo iki gihugu cyagiye kirangwa n'amateka y'aba pirates, cyaje kwisanga gifite igisirikare kidasanzwe cy'abantu barwanyaga aba pirates. Ubu hari itsinda ry'abasirikare badasanzwe kandi b'inzobere bashinzwe kurwanya guteza umutekano muke mu nyanja, ryitwa Danish Frogmen Corps. Aba rero bamenyekanye cyane mu bikorwa byo guhangana n'aba pirates bo muri Somalia, aho bifashishwa mu kurinda amato y'ubucuruzi mu nyanja ntihagire umudanishi n'umwe uhapfira, kandi mu guhitamo abasirikare bo kujya kurinda aho hantu ntabwo biba byoroshye. Mu basirikare nka 500 hashobora gutoranyamo nk'abasirikare 100 gusa. Tugarutse ku rundi ruhande rwagiye ruranga Denmark, harimo itotezwa n'iyicarubozo ku bari bafite ubumuga b'abanya Greenland. Hagati y'igihumbi 1933 n'igihumbi 1980 hari abantu barenga ibihumbi 15. Abo bari bafite ubumuga cyangwa se indwara zidakira, boherezwaga mu bigo byihariye. Byagendaga gute rero? Bamwe bafatwaga ku ngufu, abandi bagaterwa
imiti ituma batabyara sterilization, kugira ngo badakomeza gusubiza icyo abadanishi bitaga nk'umuvumo mu muryango. Ibi rero byabaye ku bana benshi b'abakobwa b'abanya-Greenland, aho bamwe bahatirizwaga gukorerwa ibizamini n'uburyo bwo kubabuza kubyara hatifashishijwe urugero nk'ibyangombwa bituruka ku babyeyi babo. Gusa ntabwo byakomeje. Guverinoma ya Denmark yaje gusaba imbabazi ku byabaye, ivuga ko byarenze ibitekerezo bya muntu. Icyo kintu gikurwaho. Ni byinshi twavuga kuri Denmark na dark side zabo, gusa igifite ni byiza. Gusa ntitwasuza tutavuze ku mibereho y'ubu ngubu. Ubu Denmark ni kimwe mu bihugu bifatwa nk'ibyishime cyane. Gusa ku rundi ruhande, abashakashatsi bagaragaza ko abanyamahanga bagorwa cyane no kubona inshuti z'abadanishi. Iki gihugu gifatwa nk'ikirengera cyane umuco n'imyumvire imwe. Ibi rero bigatuma utabasha kwisanga muri uwo muco mu buryo bworoshye. Ibi rero bituma abimukira bari muri Denmark akenshi bakunze guhura n'ibibazo bifitanye isano n'indwara z'agahinda gakabije, depression. Iyi iri mu ndwara zikunze kugaragara cyane muri Denmark, cyane cyane ku rubyiruko. Abadanishi kandi bazwiho gukunda inzoga bikabije, ku buryo abana batangira kunywa inzoga mbere y'imyaka 15. Byaragaragaye ko inzoga zihitana abantu basaga 4,000 buri mwaka muri Denmark. Denmark nubwo ari igihugu cyiza, gifite n'amateka y'ubutwari ndetse n'iterambere, ariko nk'uko twabibonye gifite uruhande rw'umwijima rudakunda kuvugwa cyane. Aba-pirates bo mu bihe bya kera, igitugu cyakorerwaga imfungwa se cyangwa abagororwa, itotezwa ry'abafite ubumuga, ndetse n'imibereho y'ubu yiganjemo guhangana n'agahinda gakabije ndetse no kwigura. Buri gihugu cyose ku isi, nubwo cyaba cyitwa ko gifite ubukungu bukomeye cyangwa se ari cyiza cyane, kiba gifite inkovu z'amateka ndetse n'ibibazo bigikeneye gukemura. Twifuza kuzagaruka kuri depression ikunze kurangwa mu bihugu byitwa ko byateye imbere. Muri biganiro bikurikira tuzabiganiraho.